kwagize ikibazo cyo kurwara baramuruga madamu bamuruga kubyimba inda ariko nta kintu kirimo icyo gihe inda yari nini nk'uko n'ubundi yari imeze atwite abantu abaducira abatuvuma urumva cyero ndambwiye ati cyere umva mubwire ntago turi buhure umva urari ukwawe nanjye ndari ukwanjye ntago ndi buguterinda Ikibazo gikomeye warangiza ukanshyira muri situasi igoye kuko urumva ndatera inda nzatangiye ntekereze ngo pampi zava he ibiki byose bizava he kuko byagezeho aho tunahunga turahunga pe hari nk'umubyeyi ndabyuka twahuriye ku gisozi akora ku nda aravuga ngo nta mwana uri ngo harimo ubusa tuje duteruye umwana twamushize kuri kamera ntago byari ngombwa twari kumusiga mu rugo nk'abandi bose ko babigenza ariko twe by'umwihariko uyu mwana haje n'ikindi kintu gikomeye cyane cyitwa kubabarira ku bantu batazi uwo muntu ugiye kubabwira tuzanwe n'ibyiza hari igihe cyashize tuzanwa n'ibibazo agahinda ariko uyu munsi guhera no munsi twazanywe n'umugisha twazanywe n'ibyishimo twazanywe no kubabwira ibyiza uyu rero yitwa mugisha ari naryo zina imana yatubwiye ko tugomba kumwita ibyo byiza cyane kuri mwese badukurikiye mwese gukurikira Host TV show mbifurije ikaze mbifurije kandi amahoro y'imana aho muherereye hose njyewe nitwa Host Nishimwe uyu munsi nanone twongeye kugirirwa umugisha n'abahirwe yo kuba twakiriye couple nziza cyane njyewe nari nkumbuye kandi ndabizi ko namwe mwari mwikumbuye mwari mufite n'amatsiko tumwe na tumwe tujye kuganiraho sibyo icyo nzi hari abantu bafite bari babakumbuye nkanjye sibyo Ataji muraho neza mwese neza murakomeye ntago wakumva ukuntu nari ngukumbuye nari ngukumbuye cyane pe si iby'uburyarya ntago ari iby'uburyarya ndabizi twaranavuganye muri iyo minsi kandi nari yari yarategeye kuduhamagara kubera iki se nari yarategeye Nanjye mbwira ukuntu ubishyize ku karuba muhamagara aba bantu felicitation mbere na mbere mumeze mute tumeze neza mu mitima hameze gute ndanezerewe noneho hose ntabwo wakumva ukuntu mbese ni rusi mushya ntabwo abantu babibona ntago sinzi ntago ari rusi wawe undi bazi namutaye 2023 oya mbwira rusi mushyashya uko bimeze rusi mushye rundakoresha ko iki cy'umwambandabona nshaka gusimbuka byamubangami rusi mana we turishimiye rero kugera muri studio yawe twarabibonye yuko nawe wagutse mbaciyeho igihe kinini cyane ni nabwo tukitangira ntabwo biraba ntabwo turakoreramo ibiganiro 30 ndumva ibyo byose bitarashira kuko twatangiye muri uno mwaka yego turagitangije rero namwe muri bashyashya abantu turi bashyashya none se bite mumeze mute mubanze gusuhuza abantu mubabwira munezero mutangire reka mbeceke nimubanze muramutse abantu bari bakumbuye n'amakuru yanyu n'ibiki mana yanjye uburusi ni mushya yahinduriwe izina ubu ni mama runaka ni mama runaka ariko ya misi itaha ntabwo bazongera kuvuga gusa bobo ngo na rusi ni papa mugisha na mama mugisha rero twazanye umugisha papa mugisha na mama mugisha kuko tutatubwiye ngo aribyo twandikaho hariya kagoma kubigira mu kiganiro kugira ngo abe siri ubutaha papa mugisha mama mugisha sava sava Mbega umbwira igihe ndacyaje Yesu Kristo Kamem
Bese imana yongereho izi imanugire wizi nanayishima cyane cyane ariko ntarayishima ariko mbanze suza abakunzi banze suhuze ubundi twinjira mu mashimwe neza mbanze ngo bayambire ngo bavutonko babwire nyina aho mwari ntago su ndayambirana n'amaboko mbera aho mushaka muzira mutsa nyine muzibwe ndabise ko mufitano wese nabakunda kandi babasengeye kugira ngo ikintu gikudeteka donc dukunde tubone uyu munsi abe hari mugisha yego turi buze kwenda kubyinjiramo kuko na mashimwe ni uyu munsi no munsi wa mashimwe abashu ubu naje nagarutse ngira ngo muri kubibona ntagari rusi ndi namusize yo 2023 twinjiye 2024 uyu rero muri kubona kuri kamera ni Rusi wa Bobo wa 2023 akaba 2024 mama Mugisha akaba noneho yazanye na papa Mugisha. Oh my god, that's romantic. N'uburyo twagendanye na Mugisha tunahura papa Mugisha ni wari umuhetse ni wari umuhetse ako kutura ntabakoshora kandi nabitekerejeho ariko bitekerezaho nyuma kwako twe turi nuko nyine ndabashuje cyane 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 ndabayambiriye ngira ngo muri kubibona Mugisha damuteruye nyine ubundi kutwaza uke kugira ngo kiganiro nyine twe turi kumwe neza. Reka mbarungurukire mbarebere yasinziri agiye gusimbuka hanyuma rero ndasongera gukanguka arankubita ndanezerewe mu mutima mbere na mbere ndanezerewe kuba ndi nyumeka abambonye mu gihe cyashize nari mfite imbaraga nkeya mu guhera mu gutwita nari mfite intege nkeya nararwaye ariko ndashima Imana ku uyu munsi njya ndeba Mugisha nkamubwira ariko niko shahe ubu ni wowe rwose ni wowe umva ndanezerewe ndanezerewe abashu banjye mubyumve mubiryoherwe ariko badafite ishyari nyawe badafite ishyari rwose nabafite ishyari Imana ibatera ariko harya bagira umugisha ari umuntu wabyaye yego ko Imana yanjye Imana ibatembere ashaka iki se ari ukugira ngo bumve Imana nyagasi ubundi rero okay ndabashuze rero abari hirya no hino ku isi abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo sinibyo ugiye gukorera intro harya ngo nta kibazo babwire rwose bashimye kuko ndabise ko abo bantu mu bafite ndabise ko mu bafite abantu babakunda bari ino abakunda bari hanze ya turabibona yego abarundi ndabasuje cyane mutari mumerutse ndayambiriye abagande abari hirya no hino ku isi ndetse n'abadiaspora bari muri Amerika henshi hatandukanye no mu bindi bihugu cyane ndabakunda cyane amen yego ntashyo zabo nizere ko bazumvise namwe mu mwikirize aha papa Mugisha oh my god. Hello to everyone who watching TV, Rose TV show. I'm very grateful to be here. Okay. Very honored to be here with my wife and my son. I don't know how I can say this, but the thing is I'm very happy. Biragoye. Niyo mpamvu natangiriye wenda mu cyongereza kubera yuko nyine hari abantu ka mem tuje kureba tunubaha mem banavuga ati ntago tubyumva ariko byibura uburyo mwasekaga uburyo mwishimaga kwashimiraga kubareba muri guseka hari umuntu utaguseka utaba wishimye ari hirya no hino ku isi
mbanje kubasuhuza nitwa Bobo cyangwa Papa Mugisha. That's my new name. Twahinduriwe izina. Yeah, of course. So rero tuzanwe n'ibyiza. Hari igihe cyashize tuzanwa n'ibibazo, agahinda, intimba, rimwe na rimwe ukaba utabasha no kubisobanura abantu. Uko wiyumva indani inside uburyo wumva uburyo ugiye guturika umutima ariko uyu munsi guhera no munsi twazanye n'umugisha twazanye n'ibyishimo twazanywe no kubabwira ibyiza guhera no munsi ni itangiriro ry'ibyiza byacu kandi rwose batangiye babari imigisha yacu kubera ko iratangiye uyu rero yitwa Mugisha ari naryo zina Imana yatubwiye ko tugomba kumwita. Okay. Ni Mugisha nuje kuduhumuriza mama we kumubwira ati hangane humura itangiriro ry'ibyiza reka rikubeho yabaye harira ababaye inda nayo yaratuguye nararaga ntasinziriye kubera inda wenda turaza kubijyamo muri deep ariko nabasuhuzaga nshaka kubabwira yuko impamvu tuje hano nuko tubakunda hari abantu pe twabonye tubona yuko tubonye abantu b'umugisha tubonye abantu badafite ubuntu bw'ubuntuza mu mutima butiriganya munyangire iki ibintu byose hari abantu batwakiriye batatuzi baradukunda batatuzi abo bantu tuje duteruye umwana twamushize kuri kamera ntago byari ngombwa twari kumusiga mu rugo nk'abandi bose ko babigenza ariko twe by'umwihariko uyu mwana ni uwanyu abantu badukurikira yuko impamvu bivuze abantu baze kumva barabanyumve impamvu bivuze ko ari uwabo ni umwana wazanwe n'amasengesho y'abantu tutazi mwe muri kudukurikira uyu mwana nimwe mwamuhamagaye abantu bara na okay reka mbe ndetse kubyinjira oya ndidushaka dukomeze dukomerezeho ya kuko dukomeze kabisa ndikumva biri byose kubyo ya kubera yuko nzi wenda gukora intro neza yo gusobanura nkunda gusobanura ibintu ndanaryoherwa nanjye numva nikunze mu buryo ndi kubisobanura numva mbi feelinga neza uburyo ndi kubivuga rero twagize ikibazo abantu barabizi ndajya ngo subire back then ngaruke muri present twagize ikibazo ndetse kiranasimburanwa ku buryo umuntu atari kumenya what's happened. Yego twagize ikibazo cyo kurwara tugira ikibazo cy'indwara idasobanutse baramuruga madamu bamuruga kubyimba inda ariko nta kintu kirimo icyo gihe inda yari nini nk'uko n'ubundi yari imeze atwite abantu abaducira abatuvuma abatubwira ko twaje gusaba abatubwira ko ari planka abatubwira ko ari iki ariko ntabwo njye nifurije ntabwo nifurije abantu yuko ibyo twaciye muri yabicamo njye ntabwo mbimwifurije ndabyibuka hari umuntu washoboraga kuba atandastandinga ibyo turi gucamo ariko uyu munsi hari umwe cyangwa babiri bashobora kuba barampamaga bambwira ngo tubwire ibyagenze gute ko natwe dufite same problem natwe ko baturugiye dutabare none nkavuga how come yuko nawe ubyumva noneho do you feel how I was feeling in that day nyine urumva intimba nari mfite ushinyagurira uzabandika comment y'iki n'ibiki ariko burya utari muri situation utari mu kibazo ntago wamenya uburyo icyo kibazo kimera twe twarize twaciye mu ishuri rikomeye kandi nta muntu wo kudutabara gusa twagize amahirwe badutabaye batanatuzi umuntu akaza akatubwira mujye Roi Faisal mujye hehe mugende nahamaga mu doctor runaka mugende muhure ibyo byarabaye even n'abadufashije bandike muri comment nta kibazo rwose nimba bohotse kubyandika byandike urumva umuntu akaza akavuga nziranye n'umu doctor tugende mugende muhure barebe akatureba akaducisha wenda muri mu byuma tugacheck up akavuga ariko se ku mwana nta mwana urimo
hari umubyeyi ndabyuka twahuriye ku gisozi akora kunda aravuga ngo nta mwana uri ngo harimo ubusa yo yari umuganga ngo ko umubyeyi w'umukecuru ati rwose nta mwana urimo ko nari kubyumva yaba ari mu mwana ndari kubyumva ni ikibazo kiharimo umuntu watubwiye agati nubwo byasaba yuko mujya hanze y'igihugu twabajyana ariko mu kamera neza kuri ko tukumbuye turashaka kubabona mwishimye museka turashaka kubabona muri ya couple twabonye bwa mbere harimo wazaga katubwira ngo ngo byonyine nagumye ndeba sinshaka gufungura ikiganiro ako nari uko ni museka rimwe kabiri abana bari guseka bishimye ubuzima nyuma bababaye none ari bigatuma gifungura akanayitaza akaduhamagara twaciye mu bintu bigoye ntabwo navuga yuko hari aho tugeze kuri uko turacyari mu isi turacyahura n'ibikomeye ariko ibyo ngibyo ntabwo byangana n'ibyo twaciye mu cyo gihe rero turashimira Hose na Hose TV show turashimira benshi tutavuga hano urumva wowe tugushimira iwawe n'abandi wenda tuzabashimira iwabo si ngombwa ko tubavugira hano byaba ari nk'aho kubavuga bitari ngombwa aka kanya ariko nabo ni benshi badufashije bafite ibinyamakuru twe turi rekonesa turi abantu bishimira neza twagiriwe yose nta na gato dutaye rero abo bantu mwaradushyigikiye kuduvuganira ku bantu ntago ari benshi twahagararanye ko benshi nabaza kubanza baje kutureba no kutureba what next ni iki kizakurikiraho bizagenda gute ariko hari umuntu wafataga amayinite ye akaduhamagara tubwira ati yaramutse ate yabyutse ate bigire gutya genda ugure ibiti tukagerageza twatrying ibintu byose bishoboka ariko birananirana tuza kubona yuko atari ikibazo cy'indwara ahubwo biri spiritual ashobora kuba wa mugani koko yabara murozi nabo tuvugana bose aba diaspora twavuganaga bakonfaminga yuko ashobora kuba koko noneho ari amarozi tuyoboka n'inzira yo gusenga ariko muri iyo nzira yo gusenga ntitwari gusenga twe nta mbaraga twari dufite zo gusenga imbaraga zaradushiranye ariko twabonye abantu badusengera za Rubavu za Ruhengeri za Hehe mu Rwanda hose ku isi yose za Canada za Amerika twabonye cyane y'abantu badusengera kandi badahagarara abamama abapapa abapasiteri ndabyibuka hari umupasiteri w'Abanyarutarama azanatubabarira aze kugaruka Abanyarutarama yaratubwiye ngo please ngo ntabwo mbasha kuva mu nzu ko nanjye simeze neza ngo ariko ndifuza yuko muza kundeba nk'abasengera ntabwo twagize umugisha wo kujyayo kuko twari tugigowe natwe kumva kudeplasa rusi byansabaga yuko dufite imodokari cyangwa ikibyara bigoye so umuntu rero yarakubwira ngo muriye moto ukabona ukuntu biza kugenda bikagucanga kandi tukabireka ariko mu by'ukuri twabonye abantu beza twabonye n'imana rero mu by'ukuri byasimburanwe gute rero nyuma yaho havuyemo yanda yabyimbutse itarashirayo natwe twisanga Rusi yarasamye twari turi kujya Bugande twagiye Bugande mu bintu bya famiye noneho tugeze Bugande tuhamara nitabyuka twamaze icyumweru twashaka gusura famiye no kwirefreshinga mutwe kongera kujya ahantu nyine kure hatandukanye n'ibyo tumaze iminsi tubamo kuko byagezeho aho tunahunga turahunga pe tujya mu cyaro kure y'abantu kure y'abatuzi kure kugira ngo abantu bature ya abantu rero baratuze completely ku buryo utanadushaka ngo tubone yego rero byaduhaye amahoro byatumye nyine twongera kuba kure y'abantu gusa byatumye none dutangira kugira amahoro n'agahenge yego rero sinzi n'impamvu n'ama social media yacu barayasiba
ama YouTube yacu abantu barabizi bagiraga wenda nabyo ngo turabeshye ariko barabisibye byo byose twakabaye kuba tukibifite uno munsi oya ariko hose ariko ibyo byose ni iby'isi bizagaruka oya harimo abantu babitwaye ikuntu urabona twakoraga ama plan noneho ukajya kumvuka ngo umuntu araguhamaga cyangwa arakwandikiye twarabibabwiye ibyo ni Imana irabyanga Imana niyo yayisibye Imana niyo yayisibye ariko Imana niyo yayisibye kumara Imana niyo yayisibye ngo bibingane nicyo cyaha cyababaje Imana ko kandi ibintu twakoraga muri societe y'abantu bisanzwe bibaho niyo yabinabaho bibaho bisanzwe tuvuge n'urugero niba twakinnye mufatanye n'umukobwa cyangwa se akamfata namuciye inyuma cyangwa se nkakina mvuga ngo nagaye ipura iposho yampaye ugasanga muri muri rubanda se nibibaho se ni ibintu bisa ejo cyo ntibibaho kibaza kubera iki umuntu atubwira ngo Imana ibyo birabyanga ese wa muntu muri we ni umukiranutsi bingana iki kuko twese ari ibyo ngibyo ariko ikintu Imana yanga twese yazajya yaturiye duguhere kwanza gukora buri karaga ariko kose ukabaye harangiye ikibaye rero ntabwo ariko Imana ikora ntabwo ndibaza atari ibyo nuko katwe komerezi rero ubwo ndi abatureba ni kugana ko Rusi murabona ko yishimiye umugisha kundusha urumva ari bizi yishimiye umuhungu we rwose namukura amazi ndi kwani muntu urimo nkoko kurya ari nk'ikintu ushaka kuvuga ku kigero kiri hejuru uyu musore ntasanzwe ntabwo asanzwe niyo mpamvu mba ntera akajisho buri kanya rero urumva byarasimburanye ndabyibuka twari turi tugiye Bugande ariko burya biba byiza iyo mumenya amakuru dufite umupasiteri wa madamu umushumba we umukozi w'Imana niwe aratubwira ngo Imana igiye kubaha umwana w'umugisha noneho Rose namubwiye ngo ntago nshaka kumva ayo magambo kubera ntago nashakaga umwana numvaga mbabaje ndamubwira umudamu wanjye ararwaye aho kugira ngo umubwire yuko agiye kugira aho kugira ngo umubwire yuko agiye gukira tugiye kuruhuka ngiye kongera kuba stable ibintu byanjye bikonya bikagenda neza business zanjye zikagaruka nicyo numvaga nkeneye kumva none urambwira ngo tugiye kubyara urumva aricyo kintu nari nkeneye aka kanya biramubabaza aravuga ngo iki Imana yavuze ko ari cyo cyiza nicyo kiza kuri mwe ni umukozi w'Imana ukomeye cyane ndaceceka ko nari nsinzwe ariko nguma kubyanga mbwira madamu ndambwira ntabwo dukeneye kubyara urumva turi mu kibazo amafaranga yadushizeho nkuvuza none turabyara bigende gute tuzamubyara gute azabahate kubera aje mu gihe twabaye stack aje mu gihe urumva aje mu gihe twabaye stack kweri mana ya tukeneye umwana cyangwa dukeneye ibindi bintu urugamba narwaye urumva rero ndambwiye ati mva mubwire ntago turi buhure umva urari ukwawe nanjye ndari ukwanjye ntago ndi bugutere inda ikibazo gikomeye yego niko byari bimeze cyane rwose oya ndamukanya na yati nari narangaye rabone ndo zagushuka abantu bakagushuka bakakubwira ngo ubuhanuzi bw'Imana yavuze warangiza ukanshyira muri situasi igoye tumaze buza kujya mu byo gutera kuko urumva ndatera inda nzatangiye ntekereze ngo pampi zava he ibiki byose bizava he ariko Imana izajya itubabarira twe turi abantu umuntu wabyumva yantera amabuye ariko ndumva nibyo buri wese agira na gahunda natekereje ukuntu tuvuye mu kibazo tugiye mu kindi
urumva umwana ni responsibility ntago ari ikintu cyoroshye naka kanya nubwo to tuvuga ati Imana ishimwe dufite umugisha ariko ni responsibility amveri ku mwana tugomba kumenya ibyo akeneye byose tugomba kumujyana kwa muganga ko bikenewe tugomba kumushakira byose ibyo akeneye kandi umwana ukiri mutana na gore so rero nuvango yari experience nanjye ngoye kurana n'umudamu twite ubanza kigano kiza gufata amasatanu aho noneho urumva naciye mu bintu bigoye oyahubwo aho ngaho ugeze utaraharenga ko wari wayikwepye yinjiye yindi yavuye kwifata bungu agenze bite enda yari yakwe reka aho musobanure none rero rutari bare wagiye aya ni ari gusiga ati ngiye wende shake kandi rose ndo batara byumvaga yishakira umwana oya ngiye we na umbi yengo ati mere by'Imana ufite ibyo bindi ntubinzane we yarambiraga ati akantekereza akambwira ati rero sheri wanje urabibona nta kazi mfite diplome yanjye nyicaranya zigutwara sakazi ndi kubona uri kubyumva uwo mwana nazabaho gute ndamubwira ni Imana itanga izana mutunga Ariki isengesho ribereye hiki waragiye urapfuka murase uramusengera nara naje mugize imana ukuri ndabwira umwana ntumboneho urubanza urubanza rikuru uyu mugabo nizuko ariko kumutanga yarangamba uzuko amugambaniye kwa mungu kandi buriya iyo wagambaniye umuntu ku mana imana ntigirya ruswa ntabwo irya ruswa oya mbwira ngo iryo sengesho ryari rimeze urukuryumva nyine ibaze nawe ahantu hahise hava umuntu warariseze urarusenga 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 ubundi urangije nabwije imana ukuri nyibwiza ukuri ndayibwira ni imana ntumboneho umugayo imbere yawe uranze uransobanukiwe sinzigera njya muri ona po wa mana uyu mugabo umeze utya muganirize kuko urumva hani no kumva kugira gushidikanya ahashaka kuvuga ati uriya muntu arashaka kuba yagwanuriye mu marangamutima ye uri kumva ariko ndumva atari icyo kihutirwa ngiye si icyo nashakaga kumva yego si icyo nashaka kumva nkeneye akazi mukabaho neza uri kumva umwana ntagaraka kanya tuzabyara nawubwira ni Imana yabivuze ntarabana nawe yatangiye kubimbwira ntarabana nawe kambwira ngo impaye umwana w'umuhungu noneho ko nahuye n'urugamba noneho aho musamiye ariko kunyara kuri gusenga iryo sengera atisure aho musamiye yego Imana yamukubise iki aba mpaye keya none yamukubise inote sinote aho maze gusengera aho maze gusengera kugira ngo urebe yuko wasubira waranyegera atakwese sheri wanjye reka urabizi ndagukunda ntagwi noneho uri kumva ubwo ariko nyuma aha binyemereye n'ubundi naciye waremeye anasaba imbabazi yego noneho arangije ati ndakwemereye noneho uranyemereye ejo sinzatwitukanira ejo ati nta kibazo namaze amezi abiri ntarasama yego kandi warakomorewe ariko bitaracamo byaba ni ukubera puresha wari ufite puresha
Oya kuko igihe cyose uri kumva igihe cyose numvaga ko nyine isaha n'isaha numvaga ko umuntu ubana n'umugabo cyangwa bikunze bigomba uko byagenda kose nuko noneho rero nza kujya gusenga tuvuye Bugande igihe twavuye ari kwa gatanu njya gusenga ari ku cyumweru pasiteri wanjye ahita ambwira ngo nari mbonye uviriye kunda kandi ukava ntukame kandi iyo yarinda ivuyemo ko ariko Imana irayirinze ndangije mu mutima wanjye ntimushumba aravangiwe kumva nta kibazo ufite si ubu umusa twita nabimenye nuko noneho ubwo naratashye ku wa mbere nakoraga Kimironko ubwo ndabyuka nditegura shiri tujyana yaranjyanaga kangeza akazi tukagaruka twe dufite akamoto noneho rero arangije turataha kuwa kabiri ubwo nawe mfite umukozi mu rugo noneho aho ntahiye kuwa kabiri nijoro twe twaraye turiye indagara uburyo twariye twariyemo indagara noneho ninjiye mu nzu numva ni nk'icyobo baviduriye mu nzu wumva inzu yose irimo iranuka kandi njyana ni umukobwa utoga ndamubwira nti fata amaso ujye koga wihuse numva unukira uri kunukira ati ni ukuri nakarabye ntoya ntabwo woze genda uri kumbeshya mba nikojeje aho twatekeye kuko urumva umwuka noneho wakubitagamo aho ngaho kumbi isafuriya twe twatetsemo ntiyari yogeje yari atarayoza noneho mpita nikoza mu cyumba ndicara ndatekereza asubiza ubwenge ku gihe ndavuga naba nasamye nkaba ntabizi ndageje mba ndagiye nikojeje muri farumasi ntimumereze agatesite aho ngaho ndishyuye ndagurutse ndapimye mbona utuntu tubiri kareko iyi ntuzi irambeshye subirayo ndamusobanurira ati se ugarutse ka kandi ugakoresheje nari ntiwapi ibintu bidasobanutse mbonye utuntu tubiri tugaragaza ko nutari ko nta cyizere ntabwo numva ko ari byo kuko maze igihe buri munsi naripimaga nkavuga ngo reka ndebe ko natwize reka ndebe ko natwize nuko nongeye gupima rero mboneramo utuntu tubiri mpita mpamagara umugabo numva ye nitaha tata ati ngo ufite iyo nkuru ufite iyo nkuru arambwira ati se wabigenze bite habaye iki nuko arambwira ati ndaje ntiyatinze yaraje ubwo ndangije ndamubwira ngo uziko ntwite ndatwite kwe mbona arabyishimiye ariko avugana amaherezo ari bugisubira nuko natangiye aho nta kintu na kimwe nongera kurya ngo kire mu nda na kuvuga ngo narabirukaga byose ikintu cyose kikanukira na warantukira ndagenda ndamuzinuka ndamuzinuka abantu rero buriya ni babi abantu ni babi baramwegereye ati umwumva nyine yagombaga kugisha n'inama turara hafi byari biri ku rwego rubi cyane rutuma nyine umuntu ashobora kujya kugira aho agisha inama uramuhurwa akabyibaza akavuga ati ndase ni yanjye niho hantu bavugaga ngo mwaratandukanye noneho ubwo ndangije aranyicaza kuganira mbese kubera iki nsa nko kugeza imbere ukanyereka ko utanshaka ukanyereka ko mbese nkubangamiye nanjye mbibona gutyo mbyumva gutyo numvaga nguwe neza iyo atabaga hari gutima ukuri kw'imana ubundi ikintu nashakaga yari burushete ya zingaro na fanta ikonje ya sitru nibyo bintu byari bintwara ubwo yagombaga kubigezaho agahita areba aho biba agiye yego nuko noneho ubwo bibaho cyakora nta urumva kwa kurya utwo tuntu tudafashe ugira gute nyine urumva ntabwo bitugwa neza
noneho ngeza ubwo mbura amazi anshiramo kubera kuruka no kutarya n'iki amaraso mbana makenya ntangira kuyoboka ibitaro arandwaza uriya twakoze ikiganiro aribwo nsa nkaho nkirutse ninjiye mu meza atanu ngo twakoze ikiganiro ndabyibuka noneho urumva nyine inkuru sigenda gutyo niho havuye ibyo ngibyo edo byavuye kuri icyo cyo kumuhuruka yego bobo nawe ugira ubwoba nyine urumva njyewe ntabwo nari mbizi ntabwo ari sibyo ntabwo nanzi ibibazo arimo ntabwo nabyumva arimo urumva byari experience ya mbere umuntu arampurwa cyangwa arambeshye cyangwa arambeshye njye numvaga nyine ari gufakinga maybe yaranyanze maybe afite abandi bantu namugira iruhande akagira isesemi giri kibumba mu nzu ye ntabwo nisanzuye ndataha numva mbangamiwe urumva ubwo yabivuze bitaruka inda buriya abantu bavuga imana yaratubwiye ngo n'umwana w'umubyeyi ari ku buryo yangaraguye uyu mwana urumva yandaje yandaje muri saro iyi ni imana yavuganye natwe urumva havaho kimwe akajya ikindi noneho akajya ikindi urumva nubwo kumurwa ngibyo nanone guta nkabona nta nubwo nankeneye nagira gutya akamwamva imbere ugenda genda akanyirukana nuvuga ngo nagenda akagira amahoro akanampamagara akanaguhamagara nagiye akambwira ngo bite ngo ndagukuma ariko naza bikaye yewe urumva nuvuga ngo ibyo bivaho hajyaho nyine urumva kusohora buri joro tukajya gushaka zingaro buri joro yaryaga zingaro yonyine na fanti koje ya sitro buri joro nabyukaga buri joro nkamuherekeza tukajya kureba nimba hari akabari kagikinguye bakaduha zingaro ubwo twasanga idahari bakayikora ndakwinginze ahantu rero n'abagabo nagezeho ndabimenya ndavuga rero nzambabwira bakabike bakabita ibyo muhaye navunitse agatabiruka uzi kugira ngo ube wavunitse cyane umuntu yagutumye ikintu urumva nkanjye ntabwo nabyumvaga bwari ubwa mbere nyine mbonye experience yo kubana n'umuntu utwite ntabyo nari nzi pe ni ukuri nagezeho ndaruha mu bitekerezo ndaruha no ku mubiri ndavuga ibintu n'ibiki birabishye buri kanya ndi kwa muganga agakoreye kose ni kwa muganga urukumva urumva nageze inda nini abantu barabibonaga yego ako harya buriya nayo abantu harya nayo yageze kugera bavuga ngo ni ibyo wigirishije yego muri iriya kuri iriya ndigara kuriya uko rwose atayishoboraga urumva noneho urumva ubwo kandi nanone yagezeho ntiyazajya abasha kugenda bagasaba kumwoza cyangwa kugira ibintu byose ndagushimiye cyane urumva nyine byari ibintu bikomeye cyane umuntu atasubiramo biba ari ubuzima burebure ni experience ikomeye urumva kugomba nyine sometime bitangiye gutuza nkaba mfite nyine kwa kundi nyine ufite igitanda kinini nyine ukamuha distance pe kuko urumva nyine yashakaga yaheraga umwuka nijoro yakarara ati ndapfuye none tukabyuka tugasenga mbese byari ibintu ubwo noneho ibyo byaje kuvaho tujya guca mu ma ekogarafi ibi byumba by'abazungu birabeshye baradukomye ati mufite umukobwa mu nda tugenda turi kuri moto akagenda ambwira umva wa mugore we rero ubwo mbaye umugore singirishe imana niyo yakubwiye kudora umwana w'umuhungu ntigutabaye umukobwa ibya sheri biba bivuye aho biba bishyizwe hasi atumva wa mugore we ibi narabikubwiye dore abagore barabambwiye rwose uri kumva
Buri imana ntibayihimbiye ariko nuramukubyaye umukobwa ubwo byo kumbwira ngo bakubwiye umva nusonje kubimbwira nuko imana twagiye ahantu habi hatandukanye muri mu ecography kabiri ho nyinse kandi habiri ho oya nyuma ndabyibuka yari provoce ngira ngo ngiye kumubyara urukumva ngezeyo mu docteur nibwo yambwiye ati dore mufite umwana w'umuhungu ariko ikintu yangiye sinakibuga yaransekeje yaransekeje ndabwira ni rero kugira ngo umutwe ugiye kubivuga ane rero bangize magambo ikintu byose bishira hanze iki ntacyo mvuze ndakiretse arambwira ati madado rwose ufite umwana w'umuhungu munini rwose ariko twaraguze imyenda y'umukobwa njye naguzaga yewe urumva nagezeho ndi twarashopinze imyenda myinshi noneho urumva kuntonganya uri kumva akambwira ati rero umva wa mugore we ntuzongere kumbwira imana yakubwiye sibyo ndi imana yawe none uri kubyumva uhereye nona sibyo uhereye nona sinzongeye kumva amatwi yanjye ngo imana yakubwiye nuko ndangije ndamubwira nayo ko shey ubona imana yaribeshye ese umuntu umwe yakubwira akakubeshya kongere nasengeye abantu batandukanye no ku musozi nkajyayo ariko nkajyayo ngiye kwingingira ibindi atari kuvuga ngo mana umwana iki oya kuko nibaga nzi yuko mfite umwana mu nda none ubwo ngubwo ndangije ndatuza ariko mu gutuza mpamagara umumama ndamubwira nti ko imana yambwiye ko nzabyara umuhungu bakaba bambwiye umukobwa imana igera ikabeje yuko ubisobanukiwe ibyo gusa wakoze byo gusenga ubizi cyane arambwira ati rero burya hari igihe imana ikubwira kuzaguha umwana w'umugisha w'umuhungu cyangwa se iguhaye umugisha atari ako kanya atari ako kanya wo kwibwira ngo ni ako kanya atari ko imvugo y'imana ibijimije icanga abantu cyane abenshi kubyakira bikabananira birashoboka ko yabiguhaye uwo mukobwa wenda uzakurikiza ari umuhungu ndangije nkajya mbwira imana ubwo ndataha ndabimuganiriza nta kintu njyamisha umugabo wanjye mubwiza ukuri mba niba ndi biri hanze nyine nuko nyine nitere oya nimba bigukorera bikomeze noneho umunyamanyanga yanamfata ni ukuri sinari birangira nivuyemo biba byiza rero nkamubwiza ukuri ako icyo abizi noneho aho nicaye nkajya mbwira imana ngo mana navuganye nawe shingiye yuko wampaye urugo uyu mwana ntaragera ku isi muhindure niba ari umukobwa muhindure kuko nutamuhindura afite akaga kandi urabibona ubarangije kutureba mu mutima ishusho yanjye icya mbere namubwiye ko ngiye kubyara anyereka impamvu mbogamizi ikindi uwo batubwiye siwe ugiye kuza urumva nawe kumukira ninjye muntu ku isi umva umugabo wanjye arankunda kurenza uko njye mukunda urwo rukundo namukundaga kera sibyo ariko kuri mbese kuri iyo ngingo kuri intuza kuri icyo kintu cyari cyabaye kuri icyo kintu cyabaye cyangwa se icyo washaka kuvuga ujye kuvuga ngo iki nawe muntu ku isi yesu kirisito bobo yambwiye tumva ngo ubwire sheri rwose urabizi noneho ubwo urumva nyine byageragaho nkumva ndakonje nkasemana ibintu urumva bari bamaze n'iminsi bashyize hanze ngo natandukanye nawe aho ndavuga mana komeza umpishe nzi neza ko ufitiye igisubizo nzi neza ko umwana wanjye ari umuhungu ufite mu nda twagenda nkajya mbwira ngo ngiye mfite umwana wanjye w'umuhungu mu nda nkamubwira gutya ngo aho yatoka kure
Imbeshya. Awe yakogaya yo kutugura imyenda y'abakobwa. Kuki utari kubimubaza? Noneho. Yemeye ko tugura imyenda y'abakobwa. Ntabwo ari guhakana ibyo bunayo. Oya, no. Namuha amafaranga. Nusi nayo kugura iby'abahungu nta. Urumva njyewe nawe wari wagize dawe nawe yarafite makoka naguye nibere neza nabivuye mu nda ndiyakira ariko mana n'umu mwana muzima nanjye nkaba ndi muzima birahagije uzari umugisha ukomeye nawe akambwira ati nta kibazo sinjya ntekereza kuvuga ngo ubu numbyari umuhungu bizagenda gucyango cyane abana bose kuko gusa bari babimbwiye njyewe umva nyine birandakaje ndavuga kuki bambwira ngo ni umugisha nibazo naciyemo barabiza ubundi ariko mana we gusa ntakagira umuntu wishimira ibyuvangwa Imana irambwiye ngo abyishimire ngo ntago abazi urugendo azabinyuramo oya ariko sheri nanone ikintu cy'Imana ngiyewe nsigaye yubaha oya nyine nyuma rata sibyo wenda kuri ako kantu tukavaho njyewe nafashe umwanya nkimara kubona umwana nafashe umwanya mpamagara mu pasiteri musaba imbabazi Imana iranzi hari abantu dushaka kwigira abantu bari perfect Imana ikunda umuntu uri reyere cyane umuntu utayibeshya utayihisha njye niko mbanye n'Imana njye nyibwira uko mbyumva nibyo ni nabyo byiza ariko mana njye ntabwo ndi kubyemera kubera iyo numva bari kumbwira umukobwa kandi ku isi ecography n'abaganga ba expert none mbahakanye yego nkomeze mpatirize gusa icyo mpaye cyose ni umugisha yego I receive urumva ariko ndavuga kandi nanone nubikora it's fine urumva ariko njye nari narakaye nyine kubera iyo ku kantu kaje mu bambwira ati ni ngombwa ariko nyuma nca bugufi pe umushumba si n'icya mbere yari atubwiye kandi kigasohora ariko abantu ko turemye turi complique ku buryo turashidikanya kandi si uko ntakijijwe nzi Imana nubaha Imana ariko urumva gushidikanya ba mu muntu ariko nyuma ndigarura musaba imbabazi ariko musabye imbabazi rata umwana yaravuye yavuze n'ubundi nyuma yo kubyara mubonye nibwo nabonye yuko nakosheje nsaba imbabazi kandi burya umuntu wemera ikosa ni byiza ni mwiza utajya kugira icyangwa nuko narekonesheye ko nakosheje nizeye kandi imbaraga zanjye ari nkeye nsaba imbabazi ndamwira ati mbabarire rwose mukozi w'Imana ibyo wavuze byari byo nawe aranishima cyane turahura ngira ngo twarahuye tumushira umwana urumva rero nyine ni amahoro urumva ariko intambara zabaye zo zari nyinshi zari nyinshi abo bantu nibo navugagaho urumva kuba umutware yagera hirya akaba yakuganiriza ni uburenganzira bwe nawe uhita umubwira uko ubyumva icyo gihe rero urumva agera gutekereza cyane cyane ariko akanahangayika gushidikanya yuko umwana ashaka kuba atari uwe kubera ko ukuntu wamuhuzwe rumenya byari ku rwego rwo hejuru ariko abantu bavugaga ngo murusi ngo biragaragara ko afite ikibazo ngo afite iki ngo ntafite kubivugaho ngo afite iki bari kuvugana ibikeya ku byabaye hagati yanjye nawe atwite byari intambara ikomeye nanjye noneho nkagira aho nkavuga ariko ubundi ni uko bijya bigenda niko zubakwa nyine I have to nyine nabajije pare wanjye ndabona pare none se ko bimeze gutya na gutya harya ubwo bimeze bite umva rero nkubwire ngo wa musore we ngo wa mugabo ugitangira ngo umenye iki kintu ngo wowe ngo wigore umudamu uzabimenye bihe igihe muha amahoro utuze kuko urumva aratwite ntabwo akeneye siteresi wimwongerere sibyo mufashe kwiyakira no kumererwa neza umuhe keya umwiteho nubwo yakushyira kure wihangane noneho igihe kizabikubwira wowe bihe igihe urumva rero numva mbwiye neza ndavuga wa mugani kubera iki ndi gushyuha numva ibyo abantu bambwira
Yeah. Wa mugani umugore wanje ashobora no kumugira ariko nge sinjya mpfa kumubwira nabi ariko nyine yarabibonaga yuko nange nyine meze ashaka ngishimye tariya ni nkicishekera ni nkamureba nyine nkamwitegereza kamwe ari kundeba ariko ndi kumubara mvuga kandi wasanga ati wasanga distance wasanga uri ati umwara so wagiye baba we yo Ariko nyine ako byoroshye wa ibintu byacu byabaye nyuma iyo wabyaye barakwisi icyo kizina utari ntashaka kugarura gusa njyewe rwose ndamwanjye n'umuntu mwiza mwana mutangira ubuhamya n'ibyo bintu byose ndamwanjye kubera kukuntu tubanye n'igihe gishize maze kumumenya cyane yego kandi nge nafashe igihe cyo kumwiga mbere ko tubana ntago nigeze nihutira kumushaka ahubwo naramurwanyije nkuko nabivuze ariko nagira mu mumenye yego so muri icyo gihe rero cyo kumwanga tutarakundana nicyo gihe namumenye neza namenye uburyo arakara uburyo yishima uburyo akubeshya yakubeshya mu ndoro y'ingenda yimenya urumva nyine yishyize hanze kuko urumva ntacyo yari akiramira yagezeho akazambwira nabi kubera ko nta yabonaga turiko tutazabana yego kiragiye rero namumenye neza ubu nasharinga ku muntu uburyo ashobora gucuzinga umudamu right person akanabimenya buriya right person ni umuntu kwihanganira kandi ntarambirwe ku kwihangana ariko umuntu uzagera akarambirwa bava birandambiye n'undi wose uwawe uri kubishyura n'ubusa ariko yaranyihanganiye arakomeza arenga umupaka nari naragene mbese si uko yari we mukobwa wenyine ahubwo narebaga ahubwo ni uko yarenze umupaka abandi bategeka barenga yarenze wa mupaka wo kwihangana mbona yuko uyu muntu mu byo twacanamo byose yabyasha kwihangana rero muri ubwo butayu n'ibigeragezo twaciyemo iyo ntagira umudamu mwiza wihangana nawe yari kuntu keko nawe yari kwitagenda akavuga turandambi noneho sometime nawe yari kuranga yo yego urumva mpora mushimira nzahora mushimira mugenza abantu gumeka no gushima rwose urumva turi mashimwe yo natangiye kuzana ibyagahinyigo ndamucumi impamvu naje mbabwira ko ari rusi wa kera yego njyewe nari ngoye cyane muri njyewe nari nagiraga nabyita ko ari defo nk'umuntu akankorera ikintu singire kumubabarira ariko ndamushimira cyane niwe mbikesha yanteje intambwe yagendaga anyigisha akanyereka uburyo ki umuntu yitwara kuri uwo muntu anyereka ukuntu babarira kandi ntihagire ibintu by'inzika njye nari ngoranye ku buryo mu buzima busanzwe njye ngira amahane ngira amahane yo no kutibagirwa ntabwo njya nibagirwa kutibagirwa ikintu na kimwe sinjya nibagirwa urumva mukoraga akantu kose yarakabikaga ntavuga rero uzashwanya ntabwo ubyibagirwa isi sinjya nibagirwa baba we isi uko iteye ukwiye kwibagirwa ukanababarira ukanarenzaho ubuzima ukikomereza ntabwo njye kandi nkamubwira ngo mwebwe mwamubayeho nk'indyarya kutubwira ngo waribagiwe warababariye ntabwo yabyumva gusa ni ukuri niwe mbikesha hamwe no gusenga yaransengera agasi akambwira ati nzagusengera apfa kuhindutse ariko rusi wa none naratunguranye uzi yuko urumva muri uko kujya gusenga njyewe hari umuntu twagiranye bifu ndende naho nageraga hose nakibuka ikintu yankoreye numva muri njyewe sinkeneye no kumva aho bamuvuga cyangwa se nkaba navuga nabi nibutse iki ariko uyu munsi
naramubabariye wow kandi abantu bazanabibona ano kuvuga ngo negambi kuvugira uko ntago uzikwivugira neza n'imiterere n'atya umuko nabashize bosha aha n'ise karyoshya ko ka urumva nawe reba umuntu warwaniye kugira ngo ahinduke yego yahindutse urishimo uri umuntu ni mugari sibyo twese dushakana buri umwe wese afite karakter ye kandi urayitize kutarekure cyo karakter inside cyakinda adashaka kurekura mva nimba atibagirwa nimba atababarira biragoye kugira ngo umuhindure mukuze mwese ariko njye namutwaje ubugwaneza mwereka uburyo ari bibi kutababarira bizafectinga umuryango bizafectinga abazabyara biza urumva abakecu bakere nibo batubwiraga mama yakuraga mbwira ngo uzabe nyamutegera kazazije ari umugani ariko ni igitekerezo ngira ngo cyangwa umugani ngo wari utuye igihinda na gihinda muyaga abantu ntibabyima ariko uzi icyo gitekerezo arakizi minzi yuko yudu nyine ukora ibyiza ku bantu bose utiteza inyungu yego abantu banzi twanabanye pe ngiyewe pe ejo bundi kubera uyu mwana nibwo bwa mbere abantu basuye mu rugo iwanjye wow ntago nari nzi gusurwa n'abantu like group y'abantu baze basuri nagiraga ikibazo nkavuga se ko nkunda abantu ngiye mbasura kubera iki ngiye batansura ariko ibaze yuko ntigeze ncika intege gusura abantu marigre ngiyewe hari abantu nasura gatazi ni wanjye atazi nahomba icyo gihe cyose abantu twagiye tubana kugira ngo azansure kabagari gake ariko ngiye nkaguma nkatana nkamwingi nkambwira uri he ngo nkusure uravirebo tubonane gute urumva nyine nkumva nikundi yabanjye so rero nuko mama yantuje gukunda abantu kandi kindi nkarekura ikintu cyose kitagenze neza nuva ngo ngiye tutandukana nkubabariye birangiye ntabwo nongera rwose kubitekereza mbivuga nk'umugani bivuga ko nyine twagiranye ikintu ariko nta kibazo ntufiteho kuko gusaba imbabazi biranyorohera no kwibagirwa ikintu biranyorohera mbese ni Imana yambwiye nanjye ko nanjye nari ingoranye before so rero urumva naramutoje arahinduka atanya no guhamagara abantu yumva atababariye yanze urunuka yego wa wundi ashobora no guhita ahise nabi yarabahamagaye wow intambwe ya mbere oh runda kwishimye arababwira ngo ndababariye namwe kandi ikindi kubabarira ntabwo bisaba kubabarira nawe kubabarira maybe nawe right is a yumva nawe waramuhemukiye ntiyumve ntishyire mu mwanya wawe ngo yumve ko yaguteje ikibazo ahubwo akumva nawe mu rugero rumwe aranigeze kwinjira ku muntu njya kumusaba imbabazi ntari nkwiye kumusaba imbabazi ariko njya kumusaba imbabazi kugira ngo ngire amahoro tubashe gukomeza ubuzima ari we kandi uri mu makosa ariko ntigenda mbwira ati ndi mubi narakubabaje naraguhemukiye none narinze harancira ranuka arambwira turi mubi koko arabinsubiriramo ndavuga byose ndabyemera ariko mbabarira uwo munsi ndabyibuka ntabwo nzabyibagirwa arambwira ngo ntabwo kubabarira ndambwira ubu rero aka kanya ninsohoka hano ngewe ndaba nkarabye amaraso yawe njye nakubabariye nushaka ntuzambabarire nushaka uzana bijyanye no mu gituro ariko njye ndera imbere y'imana ndagiye urakoze bye ndagukunda naho tuzahora nzagusuhuza isuzanye y'agahato ko ntuzaba ubishaka ariko njye nzagusuhuza urumva rero biragoye kubyumva ariko biguha amahoro bituma ubaho neza bituma ubuzima bugenda neza hari n'ibintu byinshi bikubana kubera ko wuzuje inzangano umutima wawe so rero ndashima Imana urumva Rusi rero navuga ko uyu mwana nyine yamuhinduye yaraje aranamuhindura navuga ko n'umwana hari icyo wenda yanahinduye mu buzima bwe so rero abantu bazanabibona nicyo navuze yuko Rusi yateye intambwe yababariye ntabwo bagifitanye ibibazo ariko tugire gutya ubwo nyine muri uko kujya gusenga ntabwo agashe kuki abantu ubu ngubu yagendeye mu marangamutima ye kubera ko azi yuko mvuga nabi ngira umuhane
Imana iramubwiye ngo ningire kubabarira ngo babarira ukumva mata nkabibwira sheri eh ngo ari gushere nuko inakubwiye ngo ujubabarira kubera icyo ni Imana irabizi ko utajya ubabarira wabibabariye ubwo kweri Imana kandi usinde kumwe nawe tukigenda mbabarira babarira undeke ukawurangiza yamahani yego noneho akambwira ati nyamara ibyo bintu si byiza nuko noneho bigera ubwo numva ijwi rimbwira ngo ubabarira babarire babarira ndangije nza kubimuganiriza nambwira ati nyamara iki kintu kirakomeye kuko Imana iba ari kigarukaho iryo jwi ryaje niba ari ijwi simbizi ni wowe uzi ko ryaje ariko iyo ni Imana yagusuye nyamara babarira ndicara noneho kubera ko njye nabayeho mu buzima bugoye nkiri umukobwa urumva nabyaye nkiri muto hanyuma urumva naciye mu buzima bukakaye bukarishye muri ubwo wenda nzarambura gihe runaka nsobanura nk'abantu ariko ndavuga ngo kuko nari mfite igitekerezo cyo gufasha abana bahuye n'ibyo bibazo nanjye nahuye nabyo kuzabagira gute kuzabakura mu bwigunge ndavuga se nzabaganiriza iki nzabaha iki uri kumva nanjye ubwanjye ntaragira gute utaragira kubabarira yego cyangwa se ntarakira muri njye ndangije ndicara ndongera ndagaruka birashenye urabizi noneho ngiye kubabarira ndumva ntinya Imana ariko nabimubwiye aho maje kubyarira aho maje kubyarira ko ntagari kera ndi kwa muganga ndikunda ko uyu musore yarandiye hanyuma binarangira n'ubundi ngiye kwiseta ariko mbwira Imana ngo Mana winyura wintwara cyangwa se ayo tavuze ari hafi gupfa undinde gupfa ntarakora cya kintu nakwijeje kuko nabwiye Imana ngo Mana nunkura muri ubu buzima hari icyo nzakorera bari abana b'abakobwa hose njye umwana wanjye yarwaye bwaki uwo mwana mukuru yego nuko wenda mbivuga ariko abantu bakabufata ukundi kuko ntabyo bazi nyine bakiri ibyo tubabwiye ariko ndavuga niyo okay na kundi nyine buri wese afite ukabyumva ariko ngira iyo ntego muri njye mbwira Imana ngo Mana nuntabara kandi ngira ngo yarantabaye yampaye urugo rwanjye ndumazemo umwaka n'amezi ngira ngo nk'atatu cyangwa ane unanjye ndi mama w'abana nkagira umutware wanjye nta uvuga ngo dore uciye ahane siyo ni wa wundi ndangije ndikunda mbwira Imana ngo Mana w'inyura w'inyura ntarakora cya kintu nakusezeranije yego mva kwa muganga hishyushye ubwo nyine yo ikintu iyo nzi ko ndi bugikore yego nkikora byihuse ndangije ndaze rumva nyine ugomba gutanga keya ugomba gutanga keya niba wakoraga mu matwi uhita ukora mu mutwe ndabwira ni buriya rero nubwo ntabikubwiye ko naricaraga nawe mfite nk'amafaranga wenda yampaye guhaha nkagenda mbika arikumva akabona ngo uzi igipope ariko atazi impamvu ndangije rero ndamwicaza ndamubwira ni sheri wanjye burya ndagira ngo nkuganirize ndamuganiriza ndamubwira ni muri kwa gutangira Rusi Foundation nagusabye ko nzajya mfasha abo bana uranyemerera ariko uyu munsi kuko muri kwa gutwita hari nk'umwana wabashaga kumpamagara ati ndaburaye wenda naramusuye nkamusigiye ibyo 500 agahita mpamagara ati ndaburaye wenda nanjye ntacyo mfite nkabura ikintu musubiza ariko namubwira ni nashatse igisubizo cyaki
kirambye ngiye gufata abana b'abakobwa babyaye uyu munsi wa none bafite ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo unyemerere nk'uko wanyemereye mfashe ndashaka kugira ikintu nkora cyo kintu kiragutse nzagira ngo tuzagira igihe kinini cyane cyo kuki yego cyo kukivuga mu buryo burambuye ariko icyo gikorwa kirahari ngira ngo ubumaje kugira abana 17 babakobwa ariko baravuga mu gushimira okay bakunzi bacu rero icyo kintu yera kirakomeye byari biri kuri icyo kintu wenda cyo kubabarira icyarusponde nicyo tugomba kukiganiraho umura rwose mu buryo urumva muri ako gahinda yagize nanjye ntanamushyiki naba ntari mwiza kuri we arashaka nawe kukarinda abandi hari abakobwa abashobora gutekereza ngo ese ndakura amafaranga 5 kubera 5 umusore akamubwira ati ngo nyanyaguhe ako nawe urabyumva urabanza undazi so rero ibyo bintu byose deka turinda abo bantu ariko kubarinda byiza umuhanga yaravuze ngo aho kugira ngo uhe umuntu ifi mwigishe uburyo bayiroha so rero turavuga ngo ese twabaha iki ko twabitangiye gutyo ariko abo bantu twazamarira iki turavuga reka tubaha amaboko noneho tubafata amaboko tubazamure bazanabibona kuri logo yacu hariho umutima imitima ugomba ateye amatsiko hari imitima ifatanye none n'amaboko afatanye asa nahazamuranye niyo rugo yaje muri vision mu bitekerezo ndavuga reka mukore ino rugo kuko arashaka gutanga amaboko arashaka gusupporting arashaka gufasha rero nk'uko bivuga icyo gikorwa tuzakijyaho tubimamurikire Rose yabitwemereye na natinda muzamwibutse ni ndaba zagiye reka mureke ikintu mbabari iki gikorwa ntitukivugaho byinshi cyane kuri abiye zibyo reka aho niho nari nshatse gusobanura ndavuga se ni gute nzajya gutangira kufasha aba bana ntarababarira nanjye wandi wampemukiye wanteje agahinda abantu rero bazayibona waramubabariye Urumva impamvu tugarutseho kuri uwo nguwo nuko ari we nyine niwe donc na Rose Foundation niho igitekerezo niho icyo pfundo riri kuri uwo nguwo ndakwishimiye abantu benshi bari babigusabye ruhare ikiganiro nigeze kubona wakoze ku isimbi ngira ngo ntabwo nigeze ko ndumva ikiganiro nagikoze hanyuma Saba nagishiraho ntangira kubona sinza kubabarira wabivuze oya narambwiye numva reka nkubwire atari imbabazi z'Imana ngo igusange kuri ninjye ukuzi abandi bapfuye kuvuga batera amakomenti batazi ibyo bivuye na nyir'ubwite ntajya yakivugaho birambuye wakivuga uko kiri bamutwara uko babyumve bamubona n'iki bagaherera ku ruhande rumwe ntibumve urundi ariko ni ukuri kw'Imana sinari kumubabarira atari Imana nabifashijwemo n'Imana ndetse n'umutwaro kiryoshye mu mutima kucyumva nyine nta wari kubishyiramo kuko yaragerageje arahatiriza aragira gute Imana ikagihora itsura ikabimbwira ikantumaho ubundi ndagomba ninangira kubera iki nkamugisha inasi nkamubwira nkamubwira ati narakubwiye wababariye ariko bobo ni ukuri ni ugupfura warakoze kumufasha hari wari undi muntu udashaka kubyumva ntaka ushaka kubabarira cyangwa urashaka kongera
Gusubira, urumva rero nta muntu wabasha gukingura ingufu nashyize mu mutima we byararangiye I'm safe ndifunguzwa n'isura eh ubushyira isura yarose bavuga ngo you never know budahari nge natuje umugore wanjye ndi safe yuko we ntakibi cyamuturukaho cyagera amen rwose imana ibihereke icyubahiro ndakwishe ubibwe ku mugaraga rusi n'ukuri kw'imana arababare bazabibona ariko urumva yaravuze ati ko urumva naramuhamagaye yego ndamwibwira cyane ko namuhamagaje nimero atarazi ndamubwira ni nge runaka mama w'umwana wawe ndaguhamagaye hari ubusa umwaka ntushize n'amezi ntakuvugisha ntacyo ngusaba umwana wawe imbere na mbere mbanje kuvuga ko umwana wawe ameze neza nta kibazo afite yaratuje hanyuma nkakubwira icy'ingenzi abantu uyu mugore agiye kunuka kwisutsira uko ngewe kori yangiye ayibonaga yaratitiraga na sinjya mbeshye ngira ukuri kwishi koko sinkunda kubeshya abantu nca guhande ngira ukuri kuri noneho tinguteza amatwi shegiye twahe tubisubitse nta kibazo kuko nge narabagora kandi naboho ndabizi ko kandi n'abantu benshi cyane bobo yatinze kumusoma kugare bobo ndabishimye nanjye yuko yabashe kubikora ubwo mugezaho message ndamubwira ni nge n'imana yanjye ndakubabariye n'umutima wanjye wose singombwa ngo nsabe imbabazi ndakubabariye niwumva uyu munsi nageze gute umva ntuzigera wumva rusi ari muri bya bindi bya kera uzi nawe byaguteraga ubwoba ni iki urya musinzire reka ni message yariyo umva banza niba yarabyinnye niba byaragenze yambwiye ati Rusi urambuhoye uko yancubije urambuhoye uko yancubije urambuhoye noneho ndabwira ni njye uri kubikubwira Rusi wa wundi si we Rusi ntago ari wa wundi uzi niko namubwiye mbese banza n'Imana ariyo n'amagambo meze yo kuvuga cyangwa kuyoboye Imana ni nziza iki ni cyo kintu cya mbere kibaye ku isi gikomeye nabonye n'amaso yanjye yego kuko njye nari nzi yuko umudamu wanjye atabikora nubwo nawe mupushingaga oya yigiraga yavaga ati ati njye naramubwiraga n'uko Imana sinabakinaga ko nabyumva kamem ni Imana azanafashe n'abandi azagishe n'abandi yuko umuntu abasha kubabarira ubuzima bugakomeza urabona ejo n'ejo bundi twese turataha nibyo ariko kirazira yuko umuntu azapfana intimba z'abantu atababariye n'ukuri umuntu wundi agapfana intimba y'abantu yarakaje yababaje kindi umwigire musaba imbabazi imbabazi ni ikintu cyoroshye n'ukuri kuvuga ngo mbabarira ntago ari ububwa kandi ni ikintu gikomeye ni ikintu gikomeye oke umva icyo kintu kiranshimishije cyane mu byumve ku mugaragaro Rusi yarababariye hari abantu bashaka kujya bobo ndabizi ntago ukunda kwenda tuzanabona amazina n'ibiki ariko abenshi n'ubundi uwo muntu abantu baramumenye sibyo iyo histoire ya Rusi ntabwo ari ibintu byari bishyashya abantu baramuzi bazi n'uwo muntu none se nubwo wamuvuga mu izina ntacyo bitwe kuko uyu niwe wateye intambwe yo kuvuga ngo uyu muntu njye n'umutima wanjye kuko njye navuga se uyu mugabo nzajya nkomeza mubwira ngo
bazaje bitekereza ati nabantu bumvaga nubivuga ngo nzakwanga iyo comment nayo yandeye avuga ari ka bantu barabaje kwiba imana izabatabaye kuraho kurumva ngiye nago ntago nigeze nkubuka kuri uyu muntu kuko mushaka yantije intambara z'abantu batamushaka ariko ndamurwanirira kugira ngo mbane nawe mbura byinshi na benshi kugira ngo mugumane so rero nuva ngo ntago byaba ari ibintu binkomere kumva mbwira ngo naba rero naka ngo ngiye ngo byantekyo cyangwa se ngo ngiye kumuvugisha mu byantekyo ngiye revo narayirenze ni no kudakura narayirenze numva rubwa nyina nuko agomba no gusa ngiye nuko nabivuze ngiye nkunda umugore wanjye ikibi ni wamutsitara akamushaka umugira nabi wowe burya na aho ngaho ni nabyo ari baramurwanirira wabari ikibazo gikomeye iki nicyo navuze kandi nyihagararaho ariko rwose ibyiza akora ngomba kumusupporting kubera yuko nyuma y'ubuzima nta uzi ubundi buzima buzakurikiraho iyo umuntu agiye ariko azagenda amahoro anasige n'abana b'amahoro ntabasigire ikarande y'urwango n'ibibazo bye mbese ubwo birangiriye byararangiye ari kubihamba birangiriye kwinjiye mu yindi page y'umuryango urumva rero mugisha wacu abeho neza Oh, umva. Uyu munsi ni umunsi unezereje. Ni umunsi wo kunezerwa. Ni umunsi njyewe kuri njyewe biranshimishije kuko ndabazi mufite ikibazo twarahuye, twarakoranye ikiganiro mufite ikibazo mubabaye. Ndabazi nyuma mumaze gukira ndabazi nyuma mwatwise ndabazi abantu batajya kuvuga ko atari ugutwita ndabizi donc noneho ndanabibonye nyuma yo kutwita nubwo uyu namugisha yaje mugisha rero mutwereka ubahubwo igisigaye ndibuze kuza gushyira nimero yanyu ubwo baze kuza kubaha igikoma abantu bahembe babahembe none urumva haje umugisha w'ibyo bintu byose haje n'ikindi kintu gikomeye cyane cyitwa kubabarira ku bantu batazi uwo muntu ugiye kubabwira oya nashaka n'abamwira cyangwa mwivugire umuntu se ubwo cyangwa n'umugabo wamwivugire nta kibazo umwivugire ko wamwibabaririye ubohoke kuri icyo kintu antuka ni ikintu gikomeye cyane rubu kandi gikomeye imana yo mu ijuru izaguha umugisha nawe bobo kandi ikindi ndi na tayari mu minsi iza ntago tuzabyerekana ariko tuzabanza tunahure ndi kubipanga za mitinga njye turaziranye ako naganyibuka ariko njyewe ndamuzi nabantu muri studio kera we ntago nzi kubera ko njye narahindutse ishusho yanjye y'uno munsi n'iya kera byari ivanze ngo byari bivanze byaratangira ndavuga narahindutse fiziko akeresi kuko kera nari nanutse cyane cyane ariko uburyo utabyumva so rero ndarenza secondaire narahindutse ndabyibuha kuri amafaranga ko narangije njya muri kaminuza mpita mbona kudufaranga ndi umusore ngira amahirwe mbona kudufaranga nyine ibintu bicamo ubuzima burahinduka urumva rero narahindutse completely keretse umuntu weza twabanye cyane twikubana ariko we hari aho twahuriraga mu masitudiyo surtout ko nabakingaga mu masitudiyo nafashaga abantu kuzuza amajwi cyangwa se gushyiramo amajwi yabananiye yego ibyo rero narabikoze igihe kinini rero tuzahura rwose muzahura muganire ibindi byanyu nk'abagabo ikintu cyari gikomeye cyane kurusha ibindi cyari ikingiki mwakoze kandi Imana izakibahera umugisha nawe kuri kubabarira nta kutuje ntagaru kumuvuga akora ko dushaka kumwesha ahubwo nuko tuvuga ibyiza yego famiye ni yanjye ubu ngubu bigomba kubana neza hakabamo amahoro ninjye mbivuze bobo kuko wenda bivuze na rusanu bagira ngo njyewe wenda ni uri kubinshyiramo ninjye mbishaka cyane ni nanjye nabimusabye cyane mu gikari aho abantu batareba hahandi hanyu muziranye umva
ndabashimiye cyane ni mbere ko dusoza wenda kugira ngo nanabare kure ndabizi rusi kuri izo gahunda narimo kutubwira za foundation niwe agiye gukurikirana ibyabo banyeshuri be byabo bana n'ukuri icyo kintu cyo nzakibereka kandi tuzaza kubasura tuzabyerekana narugusezeranije kandi nzabikora sibyo hanyuma oya kuvuga iki Nanjye nibyo ndabishimangira turashimira buri muntu wese kubabanye natwe muri journey twaciyemo y'ibintu bitayoroshye wahagarariye natwe even n'uduhamagaye agashyiramo amayinite akatubwira ati mwihangane mukomere uwo muntu turikonese nawe umunsi twakumva nuko tuzitazanabamenya ariko natwe sinangombwa ko tubamenya ariko natwe wataka beta yuko tuzamutabara Imana nidushoboza wataka natwe tuzamutabara Imana nidushoboza abantu babyumve bituve ku mitima yacu Imana nidushoboza bisubiyemo natwe nk'ibyo mudukorera natwe tuzabikora abandi ni byiza kubona umuntu ugukunda atakuzi hanyuma gukenera akubwira atari kuhumura njyewe rwose abantu bampamagaye barambwira ati komera wa mugabo we ihangane amanywa nijoro ndabyibuka hari abamama ababyeyi ntazi buze kuvuga amazina bankomeje pe barambwira ba strong umugabo yari muri ibyo bibazo ndabikomeye kubona umugabo ababaye bingana gutyo babaye ntago ari sawa gusa komera bizarangira ino so ndabashimira bimvuye ku mutima cyane babyumve ko mbashimiye kandi nzanakomeza mbashimira kandi turacyari kumwe ubu rero turatangiye turagarutse ubu muragarutse yego karibu cyane turabishimiye cyane kongera kubakira muri iyi si ya social media nimugaruke kandi niyo nibyo bikorwa bindi mwatangiye nabyo tuzabafasha n'undi tuzabashyigikira ndabyizeye ko n'undi muntu abashyigikiye kiriya gihe n'uyu munsi azabashyigikira bari bashyigikiye kiriya gihe mu gahinda ntako bisa n'ukuri ndumva njye mutima wanjye unezerewe n'abavugaga ko rusa atara yashyizemo ngo ntabwo ari ibipapuro birimo murabona ko agataye karimo karagenda kagarutse Imana ni nziza rero yarakoze kandi mwakoze cyane no kuduhitamo kugira ngo uyu munsi dutangirire aha ngaha umuza kutwereka umwana Imana ibahe umugisha mwakoze kumuzana numvaga ndi bujye kumushakira agakado mu mbabarire amasaha byaragufata mwabibonye twe turi kumwe rwose nta hantu hakinze byananiye nabuze ukuntu mbihuza ariko igikoma cyanjye ngomba kugitanga ngomba kugishaka kame mukagitanga sibyo hanyuma namwe rero muze kuza ko mubahe igikoma mubahembe ntabwo ndi kugusaba ariko nyine mbabahembe ni muco wa kinyarwanda iyo umuntu yabyaye baramuhembe ababazisebeye ababariye mubabaye nibona tunishimana banadusuhuze nabo twabuze yego banabasuhuze banabimenye yuko twabyaye hari urega umuntu ukiri gusenga yibaza ngo hari uwanyandikira ejo bundi se babana byagenze gute wenda utarakurikiranye n'ibiganiro bindi bigeze hari uwanyandikira arambwira ngo nabonye inkuru zawe kuva ugitangira
nakomeje kugukurikirana ngera nubwo mbonye inkuru yuko bakuroze ndababara cyane ariko ngera kugusengera nza kubona inkuru ivuga ngo Imana yaragukijije ariko ngusengera mbonye ko wasamye ndavuga ngo mana uzamuhe kuruhuka warabyaye yo eh haraba rero bakirima ngo wenda bakibyibaza ariko iki kiganiro abantu rwose banagisharinge no kubandi Imana irakora abashinga nawe batumugisharinge turashaka kukigera ku bantu amen abantu batubonye nabo bazamura mashini nibyo bishimane namwe mwakoze cyane Imana bamugisha bye bye mwakoze cyane mwese mwishimane na Rusi na Bobo papa mugisha na mama mugisha inzi bagiye ntabwo kubakira Mă gândesc că de acolo, dar bye!